Muriganda Jean-Marie Vianney twamenye ko hari ikibazo wagize ndetse no bugikurikirana kijyanye n'ibisubizo hawe by'uko wanduye agakoko gatera sida ariko nyuma bikaza kugaragara yuko bitari ukuri. Ese watubwira muri makeya byagenze bite, byatangiye gute, byabaye ryari, mbese ukatubwira muri makeya uko byagenze. Hari ku itariki 30 z'ukwa gatatu muri 2016 nibwo nageze ku kigo nderabuzima cya Rwampara ku kibazo cy'uko nari maze kumenya ko nanduye sida nicyo gisubizo bari bampaye. Ni ukuvuga ngo wagiye kwipimisha ku bushake ku kigo nderabuzima cya Rwampara byagenze gute? Ikigo nderabuzima cya Rwampara ntabwo aricyo cyampimye. Hari uburyo bajya bagiye gupima kuri tere bakagenda bagashyira amatente ahantu bagashishikariza abantu kwipimisha ku bushake bari baje gupima muri Nyabugogo hariya aho bita ku mashyirahamwe tujya kwipimisha ku bushake na bagenzi banjye twari turi kumwe bakanjye naje gutungurwa na rezilita nabonye kuba nibo bahise bambwira ko nanduye sida bahita bamatransferi rero kujya ku kigo nderabuzima cya Rwampara kugira ngo ntangire gukurikiranwa no gufata imiti. Ubwo ni ukuvuga ko batangiye gufata imiti ryari? Imiti nayo itangiye ku itariki 30 z'ukwa gatatu 2016. Hanyuma urakomeza ufata imiti kuva muri 2016 kugeza ngira ngo muri uyu mwaka. Tubwire neza muri make uko byagiye bigenda. Tuzi ko umuntu afata imiti igabanya ubukana bwa sida bagenda banamupima bamubwira bati ubwandu bwawe buragenda bugabanuka cyangwa se imiti uri kuyifata neza, wowe byagenze gute? Uko byagenze muri makeya ubwo ku itariki 30 nkigera Rwampara bo ntago bigeze bongera gupima bagendeye ku gisubizo cyavuye aho bampimiye mbere aho icyo bakoze bahise bantangiza imiti. Imiti nayifataga buri minsi 30 baguhaga n'ubundi baguhaga imiti y'iminsi 30 bihereye icyo gihe imiti nayihagaritse bampagaritse ejo bundi mu matariki 15 z'ukwezi kwa mbere. Mu gihe cy'imyaka ibiri cyose wari umaze ufata imiti baje guhagarika bakubwiye ko baguhagaritse kubera iki? Ko wakize sida ko byagenze gute? Ibyo narabibabajije bambwira ko ntakize sida ahubwo ko habayeho kwibeshya mu gupima bakaba baramaye igisubizo kitari cyanjye. Ni ukuvuga ko igisubizo cy'uko wanduye hari undi muntu wahawe igisubizo cy'uko ari muzima kandi cyari cyawe nanyuma nawe ugahabwa icy'undi muntu yuko urwaye kandi ari icy'undi muntu. Niko bimeze kuko nibyo muganga yansobanuriye yambwiye ko ubu ngubu nta kayi umuntu wakize sida bari babona ko habayeho kwibeshya cyane cyane ko bo bavuga ko ngo bapimye abantu benshi icyo gihe bapimaga abantu benshi kuri tere bapimba abantu benshi ko bafashe akanjye bafatiyeho amaraso bagashyiraho kode itari iyanjye bakayiha undi muntu ari nazo mpungenge nagize cyane cyane ko nkeka ko uwo bahaye igisubizo cyanjye ashobora kuba n'ubu yaba atakiriho kubera kwirara azi neza kubera ko ari muzima. Ni ukuvuga ngo akaba ariwe agomba gufata imiti akaba atarayifashe hanyuma wowe ukayifata kandi utaragomba kuyifata. Hanyuma muri urwo rugendo rwo gufata imiti mu gihe cy'imyaka ibiri kandi uri muzima imiti nta hari icyo yigeze gutwara cyangwa se hari icyo byigeze biguhungabanyaho no guhabwa igisubizo cy'uko wanduye kandi uri muzima? Urumva ntabwo ibibazo byabura kuko nkimara gutangira gufata imiti nabaye nabi cyane nahise nzana ibintu by'amabere nk'ay'abagore ntangira kuzana inda ntangira kuzana ibintu. Ni ukuvuga ngo iyo ufata imiti ivura indwara utarwaye byanga bikunda ingaruka zigomba kubaho kandi n'ubu ngubu ziracyaza kuko kuva nayihagarika ntabwo meze neza. Hanyuma kugeza ubu ibyo byabayeho kwibeshya kw'abaganga
navuga kuti kugeza ubu ndacyahora n'ingaruka zo kuba narahagaritse imiti kuko nari narayimenyereje kandi ntarwaye. Urimo guteganya iki? Muri make icyo nteganya ubundi ibintu byose byari bikwiye kujya birangira mu mishyikirano. Nifuzaga ko ubundi bibaye ngombwa ubundi abaganga bo na abakozi ariko bafite umukoresha ari we Minisante. No kuvuga ngo ikibazo cyagombye kurangira nifuza ko ministre w'ubuzima yego gukurikirana abaganga be ni byiza ariko nanjye nifuzaga ko hari icyo ministeri yankorera kubera ko natakaje ibintu byinshi cyane ko n'ubu ngubu n'uburebye biracyakomeza kuko si ntago ndahamya ko nta ngaruka bizagira. Ko nadepanshije amafaranga menshi cyane urumva kumara imyaka ibiri utegatega ujya gufata imiti ushaka imibereho ntabwo ugomba kubaho nk'uko wari ubayeho cyane cyane kubera ko iriya ni indwara ikenera kurya neza kandi kurya kenshi kubera ko bitera inzara biriya binini cyane. None nk'ubu ngubu sasa nk'usobanura neza minisitiri ari nk'icyifuzo ugiye kumugezaho ku byakubayeho minisitiri w'ubuzima wamusaba iki? Mu by'ukuri icyo nabanza kumusaba ni ugushyiramo imbaraga mu gukurikirana urwego rw'ubuvuzi kuko niba iri kosa ribaye kuri njyewe mpamya ko wenda ko atari nanjye njyenyine si njye wabaye wa mbere wenda bajya bibayeho ariko nifuzaga ko minisitire yankorera ubufasha bakareba ukuntu bama indishyi z'akababaro kuko cyangwa bakanansubiza ibyo nadepanshije kuko nadepanshije ibintu byinshi cyane. Biramutse bidakunze minisiteri y'ubuzima iramutse itumvise icyifuzo cyawe wabyakira neza ugatuza wakora iki? Biba byose turi mu gihugu kigendera ku mategeko kandi kiyoboye neza numva nabajyana mu butabera. Hanyuma wenda ni nk'iki nk'ubutumwa watanga haba ku rwego rw'ubuzima mu Rwanda ubwo ni minisiteri ndetse no ku baganga by'umwihariko? Ubutumwa natanga icya mbere ni ugusaba minisiteri gukoresha abantu babifite ubushobozi. Icya kabiri ni ugusaba abarebwa n'inzego zose z'ubuzima kujya babanza bakabanza kubona ibintu bikomeye cyane bakabanza gutekereza ku cyo bagiye gukora kuko ibyo bijyanye no guhubuka kuko ntabwo wafata igisubizo cy'umuntu ngo ugishyire ugihe utari nyiracyo icy'undi muntu nanone ugihe utari nyiracyo ni ukuvuga ngo icyo gihe ushyize ubuzima bw'abantu mu kaga. Hanyuma ikijyanye n'umuryango nta muryango ufite wenda baba barabangamiwe n'uko wari uzi uko wanduye sida? Umufasha wanjye twari twaratandukanye twakoze divorce ntabwo ari mu Rwanda n'abana banjye ntabwo bari mu Rwanda ntabwo nari narigeze mbabwira ibyo aribyo kuko nta muntu ababizi ni abantu banjye ba hafi ariko abandi bo kubera ko batari bahari ntabwo nari guhubuka ngo upfe kujya kubwira abana ngo naranduye kuko nanone ni ukubatera ikindi kibazo no kubahangayikisha. Ariko se wenda ntabwo wowe waba waragiye ugira uko wenda witwararika nyuma akavuga uti wenda bishobora kumbuza kongera gushaka cyangwa se bigatuma ngira uko nitwara kubera ko nanduye ntanduza abandi kandi wenda uri muzima bikaba byaba byarakubuje wenda bumwe mu burenganzira bwawe? Oya n'ubu ngubu ntabwo biramvamo neza kuko natekerezaga kwiro Mariya igihe nakabikoze nicyo gihe bambwiye ko nanduye ndetse n'uwo twagombaga kurushingana narabimubwiye yabyakira nabi cyane yabyakiriye nabi kuko n'ubu ntabwo yajya kwiyahura nanjye kandi sinabikora. Muri makeya n'ubu ngubu ntabwo ndafata umwanzuro kuko iki gisubizo nkibonye vuba ntabwo rero aka kanya umutima wari wagaruka ku buryo nafata icyemezo. Mu buzima busanzwe ibijyanye n'akazi byo ntabwo byigeze bihungabana? Ijana ku ijana byarahungabanye kuko umutwe ntabwo ubukora neza urumva niwe no mu myaka ibiri kuba warakiriye ikintu kimeze gutyo utarajya ku murongo akazi ko karahungabanye cyane ko no kugira ngo mbone imibereho ngejeje iki gihe muri iyi myaka ibiri nagombye kujya ngurisha utuntu nari mfite kugira ngo mbashe kubaho
ntakunda ari kubigenza kuko nta yindi mibereho nta nundi wamfashaga. Adusoza ni iki cyanyuma kikuri ku mutima wa wavuga? Icyo navuga gusa cya mbere cyo ndabanza gushima Imana kuko nibyo nabimenye. Ikindi ni isomo ntavanyemo, nasabaga abantu bose ubashije kujya kwipimisha ntakipimisha rimwe cyangwa ahantu hamwe, ajya abanza yipimisha ahantu harenga ahariho hose abonye bapima kugira ngo arebe ko ibisubizo bihura, kuko bigaragara ko urwego rw'ubuvuzi ubu ngubu rurarangaye cyane, rurarangaye ku buryo kurugira icyizere hari ibintu bikomeye.